uzi ko nabonye ukuntu abavuga butumwa mugira amashyari ngo nabwirije hihana bakeya wabwirije hihana benshi. Nabwirije abantu ntibakoma ariko ntuzabwirije abantu barabohoka barishima. Ayo mashyari yanyu azabajyana ikuzimu. Uzi ko abantu bagira amashyari ngo ntuza ngo yari mwarimu none bamugize umushumba, ngo ari umushumba ngo none yayoboye akarere. Uzi ko abantu mugira amashyari twakigisha naha kuri YouTube channel ku macana atandukanye ngo ntuza afite amaviews menshi. Mureke mbabazi, ubundi ababakurikirana nibashaka babe ibihumbi bingahe bakubwiye ngo iya nisinye zakujyana mu ijuru, naho wakurikiranwa n'abantu bakeya hari ubwo Imana yigeze gutuma umubare w'abazagukurikirana. Bakubwiye ko ababwiriza bagakurikiranwa n'abantu benshi, iyo nitike twakatishije izatugeza mu ijuru. Naho wabwiriza ntihagire umuntu n'umwe ugukurikirana, ukwiye kubikwiye kukurakaza ukagirira ishyara abantu. Hari ubwo Imana yigeze gutuma umubare w'abazihana. Mashyari, ubona umuntu yikoreye ubukwe ushake kubwica, ujye mu bukwe bw'umuntu ugiye kubutaha utajyanywe no kubureba, ugiye kureba ababutashye n'ibyakozwe nuko bimeze kugira ngo ubone amazimwe uri bukureyo. Ntago umuntu ufite misi yapfa, baragushutse. Niyo mpamvu mu baroga ntibapfe, niyo mpamvu mu bafungisha bakavayo, niyo mpamvu bakora impanuka ntibahwere, niyo mpamvu bahura n'ibyago n'amakuba ariko ntibibaherane. Ni ukubera misiyo. Ntago Yesu yari gupfata ducunguye, ntago yari gupfata amenya amaraso, ntiyari gupfira hariya ku mwami Herode adapfiriye Igorogota kuko ariho yagombaga gupfira. Dore muhaye icyubahiro. Haleluya! Leta yazoze ene kude do praya. Haleluya! Reka nkubwire, ntiyari gupfira kwa Herode, yagombaga gupfira inyabihanga ku musaraba Igorogota. Nongeye kubasuhuza mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Amahoro y'Imana nabe muri mwe. Turi muri ibi bihe rero byo kwitegura ivuka rya Yesu ariyo Noheli. Nateguye rero ku ma episode kugenda tuganira tuvuga ku ivuka rya Yesu, tugenda twibukiranya. Nifuje kubaganirira impamvu y'urugendo Yesu yakoreye mu isi kugira ngo tugende tubyumva mu mubiri, tubyumve no mu buryo bw'umwuka. Muri make hari misiyo yazanye Yesu kandi hari n'impamvu yaje. Ntago nifuza ko tubifata nk'ibintu byo mu mubiri gusa, kandi ntago nifuza ko tubifata nk'ibintu by'imihango, ahubwo ndifuza ko tubijyana mu buryo bw'umwuka, tukamenyera agaciro n'umumaro w'ikintu kugira ngo imbaraga Yesu yatakaje aza kukureba zitazagupfira ubusa. Nongere mbibutse ko Yesu atazongera kwitanga bwa kabiri, yaritanze byararangiye. Ntago Yesu nagaruka azaza aje gucungura umwana w'umuntu, ahubwo azagaruka aje kugira ngo agororere buri wese bikwiriye ibyo yakoze. Azagaruka aje guhemba, agaruka aje no guhana. Yapfuye rimwe ntago azongera gupfa, icyo kintu mukibuke. Nagira ngo mbabwire ngo Yesu yapfuye rimwe ntazongera gupfa. Yesu yapfuye rimwe ntago azongera gupfa. Niyo mpamvu urupfu rwe yapfuye akababara muri buriya buryo cyangwa akabaho muri buriya buzima, dukwiye kubiha agaciro kuko ntibizongera kugaruka. Ntago bizongera kugaruka. Yesu nagaruka azagaruka aje kugororera buri wese, amuha ibihwanye n'ibyo yakoze. Ariko abantu bakerensheje ubuntu bwe bazahura n'akaga gakomeye. Abantu bamumenye bagasubira inyuma cyangwa abo yiyeretse ntibabashe kubibona, bazagira akaga gakomeye. Niyo mpamvu kuko akicaye ku ntebe y'imbabazi atarahaguruka, hari ibyo dukwiye gukosora mbere y'uko aza. Ikindi, ndifuza kusobanukirwa ubuzima bwa Yesu yagiye agirira inaha mu isi kugira ngo tubisobanukirwe kandi tubimenye. Iyi rero intego y'icyo nshaka kuzasobanura muri ibi byigisho ngiye gutanga ku ma episode, nagira ngo mbabwire ngo ndashaka kubasobanurira ubuzima bwa Yesu mu isi. Tuzavuga impamvu yavukiye mu mugore,
tuzavuga impamvu. Yambaye urubindo, tuvuga impamvu. Yambaraga ikanzu atakuragamo, tuzareba impamvu. Atambaye kositimu akambara ikanzu, tureba impamvu. Yambaye rugabire ntiyambare congo, tuzareba impamvu. Yagambaniwe na bene wabo, tureba impamvu. Yavukiye mu kiraro cy'inka, tuzareba impamvu. Yasize atubatse n'ahama etaje, tureba impamvu. Papa wajya kumuhemba atamuhaye icyubahiro ngo ayobore inaha, tuzareba impamvu. Yakuyemo ikamba ry'ubwami, ikamba ry'amahwa. Nzigisha ku kuvuka kwa Yesu, nzavuga ku rupfu rwa Yesu, nzavuga ku kujya mu ijuru kwe, nzavuga no ku kuzuka kwe, mvuge no ku kugaruka kwe. Mbese amasomo ya ma episode nateguye ni icyigisho kirekire kirimo ibintu byose nifuje ko twumva, kugira ngo tugende tumenya impamvu uriya mwami yaje. Hanyuma rero Imana y'amahoro nikomeze kubishimira, nkomeje kubasabira umugisha kandi nkomeje kubaturaho ibihe byiza, mbabwira ngo mugire umwaka mushya muhire, kandi mbabwira ngo muzagire na Noheli nziza, mukubure mukorope kugira ngo mwama azabone ahantu avukira. Reka turebe ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo, igice cyaho cya mbere umurongo wa 3. Ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo, igice cya mbere umurongo wa 3, aravuga ngo umwami Herode abyumvise ahagarika umutima n'ab'i Yerusalemu bose, ateranya abatambyi bakuru n'abanditsi bose b'ubwo bwoko, ababaza ko Kristo azavukira aho Kristo azavukira aho ariho. Bati ni Betelehemu mu gihugu cy'Iyudaya, niko byanditswe n'umuhanuzi ngo nawe Betelehemu ho mu gihugu cya Yuda nukuri nturi muto mu midugudu ikomeye ya Yuda, kuko muri wowe ariho hazaturuka umutware uzaragira ubwoko bwanjye bw'Abisiraheli. Nuko Herode ahamagara abanyabwenge rwihishwa, abasobanuza neza igihe baboneye inyenyeri, abatuma i Betelehemu ati nimugende musobanure neza iby'uwo mwana, nimumubona muze mumbwire nanjye njye kumuramya. Bamaze kumva umwami baragenda, kandi ya nyenyeri babonye bakiri iburasirazuba ibajya imbere, irinda igeraho umwana ari, ihagarara aho. Bamubonye iyo nyenyeri baranezerwa cyane. Bageze mu nzu basangamo umwana hamwe na nyina Mariya, barapfukama baramuramya, maze bahambura imitwaro yabo, bamutura amaturo y'izahabu n'icyome n'ishangi. Bamburizwa n'Imana mu nzozi ngo subira kwa Herode, ntibasubire kwa Herode, banyura indi nzira basubira iwabo. Bamaze kugenda, marayika w'umwami Imana araza abonekera Yosefu mu nzozi ati byuka ujyane umwana na nyina uhungire mu gihugu mu Egiputa, ugumeyo ugeze aho nzakubwirira, kuko Herode agenza umwana ngo amwice. Amena, haleluya. Aka kanya ndashaka mbabwire ngo ubuzima bwa Yesu ni isomo ku mukirisitu. Ubuzima bwa Yesu ni isomo ku muntu uwo ari we wese w'umugenzi ujya mu ijuru. Ubuzima bwa Yesu ni isomo ku bakozi b'Imana. Ubuzima bwa Yesu ni isomo ku muntu ushaka kubaho mu kuri no mu mwuka. Ubuzima bwa Yesu ni isomo ku bacishijwe bugufi. Ubuzima bwa Yesu ni isomo ku bari mu kaga. Ubuzima bwa Yesu ni isomo ku bari mu makuba. Ubuzima bwa Yesu burihagije.
bushobora kukubera isomo nta wundi mwigisha kwigishije ukazabasha gufata tike ikujyana mu ijuru. Ubuzima bwa Yesu ni isomo, nta wundi muhanuzi uguhanuriye iby'ubu buzima ukigira ku buzima bwe usomye amateka ye. Ni isomo rishobora kukugira umuntu w'umugabo uhagarariye Imana mu isi, ni isomo ryakugira umugore uhagarariye Imana mu isi, ni isomo ryakugira umushumba uhagarariye Imana mu isi, ni isomo ryakugira umuntu uhagarariye Imana mu isi uwo uri we wese mu rwego urimo. Ni isomo kuko ubuzima bwe bwagiye bukora ahantu hose. Nifuje kububisobanura mu buryo bw'umwuka, kandi nzajya nifashisha n'ubundi bisanzwe by'umubiri. Ntago nifuza ko kumva ngo Yesu yambaraga rugabire birangiriraho, ngo wumve ko rugabire yambaye ari umwami dafite ikivuzi. Sishaka kukubwira ngo Yesu yambaraga ikanzu imwe, ngo yambaraga ikanzu imwe ngo ni ibintu birangiriraho. Nabyo bigomba kugira icyo bikwigisha. Ubuzima bwa Yesu ni isomo ku bantu bakijijwe. Niyo mpamvu nifuje kubivuga mu ma episode kugira ngo turusheho kumenya ndetse no kumva. Rero mu bintu byangiriye umumaro muri ubu buzima no mu ntambara naciyemo n'izo ndimo n'izo nzabona, nagiye mpemburwa no kumenya ubuzima Yesu yagiriye inaha. Hari ibintu byinshi nakorewe n'ibyo ndi gukorerwa n'ibyo nzakorerwa. Iyo ntaza gufatira isomo ry'ubuzima bwa Yesu hano mu isi byari kungora, nkavuga ngo nimba gukizwa ari uko bimeze biragatsindwa, reka nsubire iyo narindi. Ariko kuko ubu buzima bwa Yesu nabugize isomo, nararyize kandi nararifashe. Niyo mpamvu hari ibyo ndeba n'ibyo nitegereza nkavuga ngo nta mugaragu uruta shebuja, na Yesu afande wacu, kamanda wacu, mukuru, umugaba w'ingabo z'ahera yarabikorewe. None ngewe mama Sharirene utari na gitifu, sindi na mudugudu, sinteze no kuba we muntu uciriritse nkanjye wize make, yabangezeho bankorera ibiki byatumye nkomera mu rugendo kugeza na n'isaha ndakomeye. Ubushize nari nabibaganirijeho, nabivuzeho gatoya, ukuntu umwami Herode yahagaritse umutima ngo bamaze kubona inyenyeri ngo bibuka ko byavuzwe n'abahanuzi, arangije ngo ateranya abantu bitwa abanyabwenge. Ateranya abanyabwenge kandi ngo bateranya rwihishwa. Arababwira ati nimunsobanurire neza mbyumve. Harya mu bitabo twanditse tubavuze yuko umwami azavuka he? Maze abanyabwenge bakibwira ko ari impuhwe afitiye uwo mwana ugiye kuvuka. Kumbi yari yamaze kugira ishyari ry'uko abonye uzamusimbura. Nagira ngo mbabwire, mboneraho umwanya wo kubwira abantu bafite ishyari ngo abanyeshyari mupfa nabi, abanyeshyari nta terambere mugira, niyo murigize murarihirimbanira ari mu bugome n'ubutindi. Nagira ngo mbabwire ngo abantu bagira ishyari Imana ibanga urunuka. Muntu ugira ishyari nta juru ajyamo, muntu ugira ishyari ntajye kizwa. Mbabwire, umuntu wuzuye ishyari Imana iramwanga, ntago imukunda. Umuntu ugira ishyari ni mubi, umuntu ugira ishyari yakuniga, umuntu ugira ishyari yakwanga akanakwangiza, umuntu ugira ishyari ntabwo ajya abohoka mu bugingo, umuntu ugira ishyari aba ameze nk'umuntu uhambiriye. Nagira ngo mbonereho umwanya wo kubwira abantu buzuye umwuka w'ishyari, nimutareka ishyari muzajya ikuzimu. Niwo mudugudu Imana yabapangiye muzajya guturayo, kandi harubatse haranuzuye. Nkugiriye inama ngo nubona abantu birira ujye bareka barye, nubona umugore ari kumwe n'umugabo ujye umureka yibereho, si we wagusenyeye. Nubona umuntu atwite wowe warabuze umwana ujye umureka atwite neza yibyarire mu mahoro. Nubona umuntu yicaye muri biro yabonye akazi ujye ureka kumuhagama no kumuhagata, ujye umureka agakore, ntago yigeze akakwirukanaho. Nubona umuntu afite ubwenge bwe mu ishuri ujye umuha amahoro abugire, ntago ari we wacuritse ubwawe. Nubona umuntu afite abahungu n'abakobwa be beza b'umugisha ashingiza buri munsi, ntukamugirire ishyari, ntago ari watumye abawe bagumirwa. Ishyari ni umwanda. Ishyari Imana iraryanga. Ishyari ni iry'abazimu n'abadayimoni. Ishyari riva ikuzimu, ni impano ituruka kwa shitani. Umwami ishyari riramwuzura, ati uwo kunsimbura araje. Ariko uzi ko nabonye amashyari yinjira mu rusengero, umupasiteri yakimukira ku mudugudu yawuyobora, ububyutse bukaza, abakristo bakumva bakaganduka bakabimuhora.
uzi ko abayobozi bayoboraga ibyumba by'amasengesho bajyaga bagirana amashyari? Iyo nayoboye bimera neza, ntuzi iyo yayoboye bimera nabi, ntuzi iyo yayoboye ubona ibintu ari sawa, ayo mashyari yanyu. Uzi ko mugira amashyari, abaririmbyi bakagirana amashyari. Korari karirimba abantu bagakizwa bakabohoka bakishima, indi gakambya impanga ngo twebwe iyo twaririmbye nta gicamo. Uzi ko nabonye ukuntu abavuga butumwa mugira amashyari, ngo nabwirije hihana bakeya, wabwirije hihana benshi. Nabwirije abantu ntibakoma, ariko ntuzabwirije abantu barabohoka barishima. Ayo mashyari yanyu azabajyana ikuzimu. Uzi ko abantu bagira amashyari, ngo ntuza ngo yari mwarimu none bamugize umushumba, ngo ari umushumba ngo none yayoboye akarere. Uzi ko abantu mugira amashyari, twakigisha naha kuri YouTube channel ku macana atandukanye, ngo ntuza afite views menshi, mureke mbabazi. Ubundi ababakurikirana nibashaka babe ibihumbi bingahe, bakubwiye ngo iya nisinye zakujyana mu ijuru. Naho wakurikiranwa n'abantu bakeya, hari ubwo Imana yigeze gutuma umubare w'abazagukurikirana. Bakubwiye ko ababwiriza bagakurikiranwa n'abantu benshi, iyo nitike twakatishije izatugeza mu ijuru. Naho wabwiriza ntihagire umuntu n'umwe ugukurikirana, ukwiye kubikwiye kukurakaza ukagirira ishyari abantu. Hari ubwo Imana yigeze gutuma umubare w'abazihana. Mashyari, ubona umuntu yikoreye ubukwe ushake kubwica, ujye mu bukwe bw'umuntu ugiye kubutaha utajyanywe no kubureba, ugiye kureba ababutashye n'ibyakozwe nuko bimeze kugira ngo ubone amazimwe uri bukureyo. Mwanga abantu, umuhoye uko areshya, umuhoye ubwenge bw'umuhoye uko asa, umuhora imodoka agendamo, hari ubwo ari we waguteje ubukene, uramuhora ko ari umucuruzi niwe waguteje igihombo. Abanyamashyari imidugudu yanyu yaruzuye, nimutihana ngo mukizwe muzajya ikuzimu. Ishyari riramwegura, ishyari riramwegeka, umwami ishyari riramwica, ngo ateranya abanyabwenge rwihishwa. Burara afite umujinya nuko batawubonaga. Mugende mukurikirana amakuru, mundebera aho umwami yavutse, hanyuma ngo abo banyabwenge sifa kwa Mungu, kuko Imana yari yarebye mu mitima ko bashaka kumenya umwami aho ari. Haleluya. Nagira ngo mbwire ngo bashaka Imana muzayimenya, abakeneye kubona Imana muzayibona, abashaka ubuntu bw'Imana muzabubona. Hanyuma ngo Imana ibaha inyenyeri, inyenyeri irabayobora. Haleluya. Nkwifurije inyenyeri y'Imana. Reka nkubwire, igihe cyo kuyoborwa n'abantu cyararangiye, igihe cy'ubujyanama bw'abantu cyararangiye. Nje kukubwira ngo Imana iguhe inyenyeri, kuko inyenyeri zaguhishurira iby'iminsi n'ibihe. Inyenyeri y'Imana niyo igeze mu gihu cy'umwijima irakumurikira, niyo igeze ahatabona yiratambuka, niyo igeze mu bikomeye binyuramo. Nkwifurije inyenyeri uhabwa n'umwami Imana, uzayinjirane muri uyu mwaka tugiye kwinjiramo. Inyenyeri Imana yiguhe muba wabyaye, inyenyeri Imana yiduhe mu gihugu cy'u Rwanda. Iyo nyenyeri ngo irabamurikira ibagezayo, hanyuma ngo bamuha amaturo, bamuha amazahabu, bamuha ibintu byose by'amoko yose. Niho naringeje ndimo ndababwira ngo umwami batangiye guha amaturo ataramera amenyo. Gutanga amaturo si umuhango, gutanga amaturo si imigenzo, gutanga amaturo ni itegeko. Imana igomba guhabwa amaturo, kandi urabizi amaturo y'umwami aribwa n'ibisonga. Abantu benshi hari ibintu muvuga mukagira ngo muri mukuri. Ubu hari umwuka waturutse kwa shitani wo kubwira abantu ko badakomba gutanga amaturo, ngo kubera yuko ngo ari ayo barya. Abantu muvuga ngo ntago mugomba gutanga amaturo kuko ari ayo barya. Iryo jambo ngo kuko ari ayo barya nibo nshaka kubwira. Ubundi dutegekwa gutanga amaturo, ntago twigeze dutegekwa no kuyakurikirana ngo turebe abayariye n'abatayariye. Cyane ko nkubwira ngo Imana ikubajije abayariye ntabo wabona. Akazi kacu nako gutanga amaturo, kandi ntukwiye kwinuba ngo amaturo barayariye, kuko nawe ayo wahonze indaya ntigeze agaruka, ntabwo zayagusubije. Ayo wahanze indaya, ayo wahonze abapfumu, ayo wataye mu kabari, ayo mafaranga watanze yo ni makeya. Kera utarakizwa
ubara amahoteli wagiyemo, ubara amaresitora wagiyemo, ugenda usengerera batakwishyura, ugenda uguriza batakwishyura. Nagira ngo nkubwire ngo aho wagiye utakaza amafaranga mu buzima bwawe ni henshi, kandi ayo mafaranga watanze mu bitagira umumaro. Nkwibutse ko ntabwo ari amafaranga uzahemberwa n'Imana. Wakumva rero uvuga ngo amaturo nayo barya, wagira ngo ntawe urayakurya. Mwagiye muyahonga indaya, babakura ibyinyo, babakura n'ibijigo, ariko mwaratuje muraceceka. Ariko wicare ngo nayo barya. Kandi nongere kubibutsa ko n'ubundi amaturo nayo barya. Nese undugira ngo sayo barya, nayo barya n'itegeko nuko bayarya. Ahubwo wenda wavuga abayarya nabi. Abayarya nabi ntabwo bitureba, ntabwo turabarewe, ntiturabatambyi. Ab'Imana yahaye izo nshingano nizaza kubabaza ngo mwayakoresheje gute, twebwe ntabwo ari ibyacu. Kandi nababwiye ngo nutanatanga aya amaturo, n'ubundi aho uzatura ni henshi. Nujya no kwa muganga uzatura, reka nkubwire n'ibisambo uzabiturira. Ubuse abatubuzi bo ntimujya mubaturira. Ubwo se ayo abatubuzi bagutuburiye hari umugisha wayo uzabona? Ayo utanga kwa muganga se bakubwiye ko ari amafaranga azandikwa mu ijuru? Hoya nukora n'amakosa mu muhanda uzayatanga. Ya mande nyine yo guparika nabi no kugira umuvuduko mwinshi no kwica amategeko yo mu muhanda, hose ntutura. Kandi nagira ngo mbabwire ngo hari ibintu abantu badakwiye kwinubira. Amaturo n'imisoro ni ibintu bikora akazi gakomeye. Igihugu cyatanze imisoro ihagije n'amahoro kigaragara neza. Ubiri iterambere ryose mubona dufite havamo n'imisoro n'amahoro. Burya umuntu wanga gutanga amaturo n'icyacumi n'umuntu unyereza imisoro ya leta bose bajya gusa. Muri bamwe bose muri abajura. Ntabwo rero leta izajya ifata ibisambo byanze gusora, kandi nimba uzi kuri n'umuroko rudasora rwose. Ndakubwiye ngo nta nijuru ufite, kuko ugomba gusora. Ugomba gusora mu rusengero, ukasora no mu gihugu cy'u Rwanda. None si Imana ikubwiye ngo uzatwara imodoka, uzayitwara muri kaburimbo wiyubakiye? Ubwo se reka nkubwire, ntabwo bizi ko iyo urwaye ujya kwa muganga. Amavuriro se nimba uri n'umukire uzubaka amavuriro yawe, uzubaka amavuriro yawe, wubaka amashuri yawe, wubake ibintu byawe byose udekada. Hari na serivisi za leta uzakenera. Gutanga imisoro rero ni ukugira ngo nyine nawe wizigamire. Ni nko gutanga icyacumi n'amaturo. Uzajya uhora wicaye ku ntebe utigeze ugura, ukubita umuziki w'icyuma utigeze ugura, ibintu byawe byose nibakubitamo umuziki ugende nawe ubyine nta n'isoni. Kandi nibakubitamo umuziki ufashwe, nibakubwira ngo gura ibyuma ukambye impanga, wicare ku ntebe, wicare ku mukeka utari wawe, ujye kwirirwa umenagura iriya sima cyangwa n'amakaro, urimo urabyina, nta n'ikiro cya sima watanze, nta na metero y'amakaro, wowe ubundi wumva bigushimishije? Ni ngombwa rero itorero rifite amaturo rirazamuka rikamera neza. Abayarya izabakubita byo ntabwo izabareka, ariko ntabwo bitureba. Umwami rero bamuha amaturo, reka nkubwire, kandi ngo bagiye kumuha amaturo bashaka izahabu, bashaka amazahabu, bashaka ibintu by'umumaro n'iby'igiciro. Niyo mpamvu nujye gutura ntukagende kureba bwa buntu budafite icyo bumaze. Ujye ureba ituro ryuzuye umutima wawe kandi rifite imbaraga ryakora n'ikintu kigaragara. Kandi nimureke mbabwire, hari ibintu dukwiye gukora mu nzu y'Imana, kuko gukorera Imana ni ukwiteganyiriza. Mbibutse ko aho tuzava mujye muhabika bike, ahubwo aho tuzajya muhabike byinshi. Hanyuma ngo bongeye gutaha, bagiye gutaha ngo baburizwa na marayika mu nzozi, ngo arababwira ngo nimuce aho mwanyuze, muramenye ntimusubire ku mwami Herode, mukatinde inzira. Sifa kwa Mungu. Turashimira Imana igitwereka aho kunyura naho gukandagira. Imana itubwira ngo witware neza muri uku kwezi. Imana ikubwira ngo sengera abana bawe. Imana ikubwira ngo ejo bizaba bimeze gutya. Turashimira Imana kubw'iyo nyenyeri igiduha yo kutuyobora. Hanyuma ngo imaze kubuza aba banyabwenge gusubira ku mwami, ngo irasanga Yosefu na Mariya, ngo Imana, haleluya, marayika arababwira ngo nimuhunge. Sifa kwa Mungu. Arababwira ngo nimuhunge, dore umwami
yarakaye arashaka kwica umwana namwe akabica. Dushimiye Imana yacu igituburira. Ni Imana ikuburira kakubwira ngo uriya mukobwa ugiye gutwara ntabwo ari muzima, uriya musore ugiye kujyana aho yamwihorere mugiye kubana mumwihoreye, kariya kazi ushaka kwirukira kazaguteza ibyago, hariya hantu ushaka kujya gukorera uzakurayo amakuba, erega wijya kwaka inguzanyo ntuzabasha kuyishyura. Iyi ni Imana iturerere, ni Imana itumenya ikatumenyereza, ni Imana ituyobora mu kuri no mu mwuka. Turayishimye ko itajya idutererana. Hanyuma ngo Yozefu agira guterata arangije ngo arahunga kuko yabibujijwe n'umwami Imana. Burya nubwo mu mazi abira ugahura n'ibyago wikururiye, ugahura n'akaga n'amakuba Imana itarimo, ujye umenya ngo wararangaye, kuko urugamba Imana yamaze gushora ikarugushyiramo iranarurwana ugatabaruka amahoro. Hanyuma ngo umwami ateranya abanyabwenge rwihishwa, ateranya abanyabwenge rwihishwa ngo abakoresha inama rwihishwa, ngo arababwira ati hagiye iriya nyenyeri ivuze iki, hati hajye mu mategeko bavuze ko bimeze bite, mu buhanuzi n'iki kiri kuvugwa, ni mu ndebere mu bintu byanditswe n'abanyabwenge, hanyuma mu ndebere ngo uwo mwami azavukira he. Arangije ngo aranabatuma nimukurikire iriya nyenyeri, hanyuma mumenyere aho yavukiye, nimuhamenya muze mumbwire nanjye nzajye kumutura amaturo. Kandi yashakaga kumurangiza. Ngo umwami amaze gutegereza abanyabwenge arababura, ngo yigira irindi tegeko ry'imitwe ry'ubugome. Ese ninde muhanga wavumbura ibitekerezo by'umuntu? Ninde muhanga wamenya ibitarabaho? Ninde muhanga wasoma umutima w'umuntu ibyanditsemo? Umuntu musangira ashaka kukwica akagutuma tuze duhurira ahangaha ashaka kukugambanira, akaza kugusura ari umujura ashaka hazanyura gupfumurira inzu, akaza kugusura arimo kugenzura ukuntu azakugirira nabi, akwinjirira mu buzima agira ngo arebe uko azakuroga. Ninde wabasha gusoma ibiri mu mutima w'umwana w'umuntu usibye Imana imenya iby'iminsi n'ibihe? Haleluya. Ngo arangije ashyiraho itegeko kuko yari amaze kumubura, abanyabwenge arabategereje arababura, ariko ngo ashyiraho itegeko. Arangije ashyiraho itegeko aravuga ngo mugende mu bana b'abahungu batarengeje imyaka 2, ngo mugende mu bice mu bamare. Ngo ubwo yari yagenekereje muri make. Hari ukuntu Satani agenekereza, hari ukuntu abambari be bagenekereza bakavuga batatahaye amasaha, kandi yatashye anyura ahangaha, kandi imodoka yifite izi plaque iyo yaparitse aparika aha hantu bakamenya aho bagufatira. Ariko turashimira Imana imenya imigambi yabo ikayiburizamo. Aragenekereza aravuga ati uko biri kose ntararenza imyaka 2 akurikije n'igihe yavukiye. Uyu mwami igihe twaboneye inyenyeri arabihuza, ari ukuntu babihuza, ariko bazajya babihuza Imana ibishwanyaguze, bazajya babiteranya ibigire Imana ibicemo kabiri. Ntabwo Imana izemera imigambi yo mwijima ihama. Ngo maze baragenda birara mu bana b'abahungu barabica barapfa barashira. Ari nabwo hapfagamo abana barasheri. Abana barasheri bari ingwingiri, ngo bagaragaraga nk'abantu bari baragwingiye, bagaragaraga nk'abafite imyaka 2, ngo nyamara barayirengeje. Burya kugwingira nabyo ni bibi. Reka nkubwire, ujye usaba Imana gukura mu buryo bw'umwuka, kandi nutanakura uzapfa, kuko ibigukuza birahari. Imana yatanze ijambo, yohereje abakuru n'abato, yohereza abanyabwenge n'abaswa, yohereje ab'iburyo n'ab'ibumoso, yohereza abo mu mujyi n'abo mu cyaro, yohereje injiji n'injijuke, yohereza abantu benshi kandi batandukanye, kugira ngo ubashe kumenya no gufata. Ariko uranzura ingwingiri. Ni gute umuntu nkawe umaze imyaka 20 mu itorero udashobora kumenya abadayimoni ngo umenye n'abamarayika? Umuntu nkawe umaze imyaka 20 mu itorero, kuki udashobora gutandukanya ijwi ry'Imana n'irya Shetani? Umuntu nkawe n'Imana n'imyaka umaze mu itorero, kuki udafite inama wagira abana batoya bari gukizwa? Umuntu nkawe imyaka umaze mu itorero ntabwo ikwemerera kurwara toroma. Wabonye imirimo y'Imana iyo myaka yose, wabonye Imana uyigeretseho n'iya kera y'ibyagukoreye utarakizwa. Hari abantu bameze nyine nka za shamya kazi sazi ubusa,
utabakuraho inama, utabakuraho umumaro, utabakuraho ihumure, ntibabakuraho gukomera, nta byiringiro, bavuza induru, ntago bagira kwizera, bagendana n'iminsi, bakagendana n'ibihe. Imvura iragwa bati turashize, imyaka yarengewe tuzarya iki, inzara yatwishe, bahanyuma izuba ryacana bati birumye kandi byumye bikiri ururabo, isukari iri kugura 1000, ibishyimbo biri kugura 100 ngahe, none turapfuye turashize, kawunga yazamutse, nuko mwabaye, nuko mumeze, none hose aziga, ubu se noneho Minerva muhora n'induru. Uretse mbabwira, hari icyigisho cy'umusirikare, nzababwira ukuntu umusirikare uca intege abandi ku rugamba agomba gupfa cyangwa bakareba iyo bamujugunye. Ni nk'umukristo wirirwa, ni nk'umukristo udakomeza abagenzi be, birirwa bahahamura, abari mubi. Bari bakwiye kugukomeraho, bari bakwiye kugukomereraho, bari bakwiye kukuzamukiraho. Hari abari bakwiye gukura kubera wowe, hari abari bakwiye kwizera kubera wowe. Imyaka ufite waragwingiye, nureba nabi no gupfa uzapfa kandi upfurimbuke. Abana barabica kubera kugwingira, bazira kugwingira. Mbifurije gukura, muba abagabo bo guhamya Kristo. Ibyo mwabonye, ibyo mwumvanye abana, ibyo mwiboneye, n'ibyo mwasomye, nibibakomeze, hanyuma mukomeze barumuna babo. Ngo abana b'abahungu barapfa barashira, umwami yibwira ngo yishemo na Kristo, kumbi hari ahantu marayika yamuhishe. Imana niduhishe, sifa kwa Mungu, kandi Imana iduhungishe. Hari ibintu mugenda mwumva hirya no hino, ibintu birakomeye, ibintu bimeze nabi, dore byakomera byamera nabi. Nagira ngo nkubwire ngo hari ahantu kukinyita Imana ishobora kugupfundika, imbaraga z'umwijima ntuzibone. Imana ngo irabahisha, ihisha Yosefu, ihisha Mariya, ihisha na Yesu, ihisha Yesu. Mureke mbabwire ikintu gikomeye, ngo bamaze kwihisha, ngo abana barapfa barashira. Herode agira ngo nawe apfuyemo. Buryo umuntu yakwishe aza no kureba ko yaguhorahoje. Iyo umuntu yakuroze aza gucunga ko uburozi bwakora, akajya bariza n'amakuru ngo yumve ko hari ikiriyo. Ariko abarije amakuru asanga umwami aracyahari. Hanyuma ahubwo nunyemerere tuganira aka kantu kuko ndumva ari akanyuma, tukazakomeza. Ndashaka kubabwira ngo Yesu yarokowe n'iki. Haleluya! Ni iki cyatumye abana bose bapfa Yesu agasigara? Nagira ngo mbwire abantu ngo hari umuntu udapfa gupfa, hari umuntu udakorwaho, hari umuntu warwanya ntumubashe, hari umuntu wakwicana pakazuka, hari uwo wajyana no muri moruge akayivamo kuko afite misiyo y'Imana. Ntabwo dupfa gupfa. Burya hari igihe mujya mumenyera mugakabya, hari igihe mujya muvogera abantu b'Imana. Reka nkubwire, umuntu ufite misiyo hano ku isi, umuntu ufite misiyo, yaba akijijwe yaba atanakijijwe. Ariko nzi ko hari abantu Imana ibonamo misiyo ari abanyabyaha ikabarindira mu byaha, kuko Imana ibona bafite misiyo zo kuzakizwa bagakora umurimo. Hari abantu Imana igiraho misiyo ikakwitegereza ikavuga ngo uzaba umushumba, uzaba umupasiteri, uzaba umuhanuzi, uzaba umuvugabutumwa. Reka nkubwire, kandi reka nkubwire, ntabwo ari iyo misiyo gusa. Uzacurangira Imana, uzaba umuhanzi, uzaba umuririmbyi, uzaba umuterankunga, uzazamura umudugudu, uzubaka urusengero, uzagura intebe, uzagumira ibyuma by'abacuruzi. Ni misiyo nyinshi zijye zirokora abantu. Ntabwo umuntu ufite misiyo apfa, baragushutse. Niyo mpamvu mubaroga ntibapfe, niyo mpamvu mubafungisha bakavayo, niyo mpamvu bakora impanuka ntibahwere, niyo mpamvu bahura n'ibyago n'amakuba ariko ntibibaherane. Ni ukubera misiyo. Ntago Yesu yari gupfa ataducunguye, ntago yari gupfa atamennye amaraso, ntiyari gupfira hariya ku mwami Herode adapfiriye Igorogota, kuko ariho yagombaga gupfira. Dore muhaye icyubahiro. Haleluya! Leta yazoze ene kude do praya. Haleluya! Reka nkubwire, ntiyari gupfira kwa Herode, yagombaga gupfira Nyabihanga ku musaraba Igorogota. Niho hari misiyo. Burya nta n'umuntu upfa mbere yo gupfa. Ninde se? Nta muntu ujya upfa mbere yo gupfa. Umuntu apfa igihe cyo gupfa cyageze.
niyo mpamvu wagiye kubagwa bakipfuka mu maso bati ntari bugaruke, yagiye muri koma arabura kuka gato, bajya kona bakabona Imana irakongereye ukabubayeho. Niyo mpamvu burya watwise yanda ameza akarenga bakavuga ngo najya kwibyara ari bugwe, ariko bajya kubona bakabona utahanye ururabo, utahanye umwana wawe, ubu ngubu ni umusore undi ni inkumi. Burya ni misiyo rata yakurokoye. Niyo mpamvu wakoze impanuka bakipfuka mu maso batarapfuye, bajya kubona bakabona uri mutaraga, bakabona nta niraso. Hari misiyo iherutse kundokora muri 2018 nakoze impanuka, nimba nikwibuka neza, nakoze impanuka nyikorera ishyorongi. Nakoze impanuka iteye ubwoba, nkora impanuka ya moto, nari mvuye kubwiriza kandi ngiye kubwiriza nakererewe mu masaha y'umugoroba. Turimo kugenda na motari yafatiyeho, turimo turagenda, imbwa ibirambutse, imbwa irambuka gutya, imaze kwambuka iragenda kumwe imbwa yambuka, ariko tugiye tubona indi mbwa irambutse tutazi aho iturutse ya kabiri, ntituzi aho yavuye, turayikubita, imbwa ibandagara hariya, motari agwiriya, ngenda ndambarara muri kaburimbo. Nakibuka shyorongi n'imodoka ziba zafatiyeho, ndashimira Kirisitu sinari gupfa kandi misiyo nkiyifite. Imana yari izi ko muri 2020 nzavuga ubutumwa kuri YouTube channel, yari izi ko nzakora ibiterane, yari izi ko nzigisha abagore, yari izi ko nzigisha urubyiruko, yari izi ko nzahugura, yari izi ko muri 2020 nzaba ngifite mikoro. Haleluya! Mwibutse ko misiyo ziturokora. Muri misiyo yo kurya ntirimo ngo ntago wapfa Imana itaguhaye ibyo yakubwiye. Mbega misiyo z'ibirayi wigeze wumva hari umuntu Imana iha misiyo yo kurya? Misiyo yo kwambara ni misiyo koko? Imana ntago yanyica, ntabonye umugabo ntago napfa, ntabonye umugore ntago napfa, ntitwaye mu modoka. Mbega misiyo, mbega imishinga iyo ngiyo n'umwana w'umuntu. Hari umuntu wigeze wumva ajya mu mahanga guhagararira barya? Wigeze ubyumva? Si ugucunga umutekano kugira ngo ugaruke mu bihugu bitandukanye, ariko we wicare ngo misiyo ufite niyo kurya. Ngo Imana itarampa ibiryo ntago napfa, Imana itarampa ya myenda ntago napfa, Imana itarampa icyubahiro ntaho nzajya. Yewe izo misiyo yewe data we, izo nta misiyo zirimo. Mureke mbabwire, dufite misiyo. Haleluya! Dufite misiyo zo gukorera Imana. Ntago dufite misiyo zo kurya, dufite misiyo zo kuvuga Imana. Ntago dufite misiyo zo kwambara, dufite misiyo, haleluya, zo kwamamaza ubutumwa bwiza. Ntago dufite misiyo zo kugura amamodoka, dufite misiyo twahawe n'Imana zo kugira ngo umurimo waguke. Ntago dufite misiyo zo kuyarunda ku makonte, ntago iri yari misiyo, ahubwo turiya n'utuntu Imana iduha two kwifashisha muri misiyo. Haleluya! Iyo iguhaye imodoka iguha iyo kugufasha misiyo, iyo iguhaye amafaranga nayo kugufasha muri misiyo, iyo iguhaye umugore n'ugufasha muri misiyo, iyo iguhaye umugabo n'ugufasha muri misiyo, iyo iguhaye inzu niyo kugufasha muri misiyo. Udafite misiyo nibyo ntibyazi. Mwibutse ko umuntu bamuhaye misiyo runaka mu kazi runaka bamuha n'amafaranga azamufasha. Haleluya! Yesu ararokoka, yarokowe na misiyo yo kuducungura. Niyo misiyo yatumye arokoka. Hanyuma nagira ngo mbwire abantu bafite misiyo inaha, kandi nkubwire ngo umurimo wose ukorera Imana mwiza burya ni misiyo. Reka nkubwire, tuvuye no mu byo mu rusengero, nimba uri umuganga ukaba ukora kwa muganga, ukavura abarwayi neza, ukabafasha utabashihuye, utababwiye nabi, ugakora akazi kawe, niyo misiyo ishobora kukurokora. Nimba ukora ahantu runaka ukaba ufasha abantu, ukabafasha neza, nta bugegera burimo, nta ruswa zirimo, iyo misiyo nayo ishobora kukurokora. Mu murimo w'Imana hari abagira misiyo bakarokoka, no mu buryo busanzwe, mu buzima busanzwe hari abantu barokorwa n'ibyiza bakora.
mpamvu nshaka kubwira abantu ngo nimwite kuri misiyo zanyu. Ufite akazi nagakore neza, ufite umurimo n'umuhamagaro nawe ubemo neza. Mureke mbabwire, ntabwo Imana ifite imbaraga zo kurinda inzererezi, nta mbaraga ifite zo kurinda amasiharusabuzi, nta mbaraga Imana ifite zo kurinda abajura badafite icyo bamaze n'icyo bazamara, ntabwo Imana ifite imbaraga zo gutagaguza, ntabwo ibiryo by'abana Imana izabihimbwa. Ubwo ndashaka kubwira abagome, mbwira abagambanyi, ndabwira abicanyi ngo hari uruntu rukubikiriye utazi, ntabwo Imana izaguhaza uburame ngo ukomeze uyisenyere unayangirize. Ntabwo Imana izakurinda kugira ngo ukomeze utere abakobwa b'abandi ndagenda. Ntabwo Imana izakurinda kugira ngo ukomeze ukuremo inda toka. Ntabwo Imana izakurinda kugira ngo ukomeze wiba abantu ubibe, wirirwa uterega Katarina, wirirwa uri umutubuzi. Ntabwo ibyo izakomeza kubikurindiramo. Ntabwo izakurinda ngo kugira ngo ukomeze ucuruze urumogi, ibiyobyabwenge. Ntabwo Imana izakurinda kugira ngo ugambane. Ntabwo izakurinda kugira ngo ukomeze uroge. Ntabwo izakurinda kugira ngo ukomeze ujye mu bapfumu. Ntabwo izakurinda kugira ngo ukomeze uteze abantu ibyago n'amakuba. Hari ibintu bikubikiriye, hari umunsi izagufatiraho urupfu kugakanu kandi rukugereho udafite nuko wigobotora. Mbifurije kuba abantu beza. Ni muba abantu beza, muba abarimu beza, abashinzwe umutekano beza, abakirisitu beza, abayobozi beza. Imana izajya ikomeza ikurinde. Reka nkubwire, naho utabura umuvugabutumwa ariko uri umuganga, ngende umuvugabutumwa mvura mu mwuka, wowe uvura mu mubiri. Ntabwo Imana yanyica kuko ntateze kuza kubatera urushinge rwo mu mubiri, kandi narwo rurakenewe. Buri wese afite inshingano ze, Imana izamurindira. Nimugende muzikore neza. Tugomba kurokorwa rero na misiyo. Birakomeje.